Singaho ngo Rusatsi ngo ndi igisambo, ubu si we tumwite nde? Cyakora mu byubahiro byawe ndakwitira Pablo Escobar. Asa ubundi waba usitwe ugacuruza inshyushyu sha, nakubeshya ufite amayeri nk'ay'imbeba yo mu bubiko. Ubu se uragira ngo nawe avuge yuko ufite intoki zikarishye kurusha urufunguzo? Gusa uzi ko mudugudu yateguye inama yo kwiga ku bajura, ubwo se urabahura? Ndabaho nk'uko wese yabayeho iminsi 40 atajya atangwa, muri make nta kire nta n'ikiyeri. Ahubwo ndabona inzara igiye kwica rubanda, ndagaswingingira. Harya uzi ubwenge? Nagira ubwenge se banoreye kuyobora uyu mudugudu, mu mutwe wanjye harimo igikoma? Ku buryo wabasha kumenya ibyakubayeho? Ibiki se byambayeho? Iyo rero niyo karita yavuzwe haruguru. Yego sha, Imana nizeramo ntiyanenguka. 40 ikaba iratobotse, umenye ko kabaye, kandi niyo kataba akimbwa kashobotse sha. Nice keys on the beat. Purchase your tracks today. Nice keys on the beat. Purchase your tracks today. Muvandi, aha niho habereye inama? Oya, niho habereye amatora ya Museveni. Ma inka data, turashize none. Si ngibyo, si ibyo tubabwira kakubayeho. Bimeze gute sha Rusatsi we? Gasanga satani kuzima gusangiza agasosi k'isazi uzi kariya k'isamaki so mu musizi wa Sofiya ari kumwe na Sabrina wo kwa Sagatwa, buriya ngo kiramfubiriza umugambi n'agahanga kabi nk'ak'indodo. Gasongo ubugari w'isongonora umunko mu mpyiko, ugapfa usumira nk'agasimba kishwe n'isuri kanywe yorora. Kanywesha umusizi umusigati wagasuriraho. Tuve muri ayo, wamenye ibyabaye? Wapi, bijya kuba se wamamagaye? Ntabwo naguhamagaye gusa, wakagombye kuba ubizi kuko n'abandi barabizi. Abandi se ni njyewe? Yiga, abandi si wowe gusa, icya mbere ni amakuru. Ni kuri wowe nyine. Aha nawe ndabizi, niyo mvi inkuru iragukora ahantu. Uwankoze ahantu w'isandiri wo kwa Safari, abandi barabeshya. Uraje n'amahabara yawe, wacecetse ukanyumva, ubu turaguma muri aya. Ngaho uvuga uvuye aho. Gusa uzi ko mudugudu yateguye inama yo kwiga ku bajura, ubwo se urabahura? Ndabaho nk'uko wese yabayeho iminsi 40 atajya atangwa, muri make nta kire nta n'ikiyeri. Ahubwo ndabona inzara igiye kwica rubanda, ndagaswingingira. Tugere twumve ingamba nshya z'uyu mudugudu, buri se ari umunsi ingamba zidafatwa. Yewe, tugende hatabura abitabira. Tugende nyine. Jya imbere nyine. Tugende sha. Iyi mbwa aranga aho tubyihorera. Bwatugende. Ah, mwakoze kwitabira inama nubwo hari abandi batari bagera hano. Turambaze iki? Ceceka. Ave ibi turabifitemo katarayo sha. Yego sha, Imana nizeramo ntiyanenguka. 40 ikaba iratobotse, umenye ko kabaye, kandi niyo kataba akimbwa kashobotse sha. Muzamuke sha, ibyo ngibyo birakemukira hano. Ntari byacu birakemukira mu nama. Ibisambo biricara. Se nubwo ari igisambo, wamuhaye umwanya akabanza agahumeka? Gukiruhuka kizaruka cyapfuye. Asa bundi kuki ubwo bugufi yabugira amahane? Genda wase muremure, ko icyo udashaka imikorere gukora ukagabanya kujya unywa. Utamenyera abantu. Ibisambo nta nubwo bajya byambara. Nta wundi cyakorwa mbere ukuri icyo cyambara inkweto. Mufunge izo gariderobe zanyu se dutangire inama. Ubundi mbere na mbere, mwiriwe? Mwiriwe muyobozi, ko mbere na mbere ari mwiriwe, nyuma na nyuma hari iki? Ngo nyuma na nyuma hari iki? Nyuma na nyuma hari icyo wahasize. Niba nibuka neza, inyuma nahasize imyenda yari yanitse hanze y'igipangu. Kandi ku ruhu rw'ingurube rwange kuma ari rwo uri burarire. Yanitse niwe wayimeshe, kandi rusatangira wite ku ipantaro yawe wizamure, kuko mu minsi iri imbere urahurara mu mutenyi. Uri sérieux se? Oya, ntabwo ndi sérieux, ndi sando. Mugabanye kure kuri izo bombe se nyine, uzi ko wagira ngo ni Ukraine n'Uburusiya. Urumva ukuntu mwasakurije imbaga y'abaturage we? OK, birahagije. OK, mwakoze kwitabira inama. Abitabiriye mwese muri ab'agaciro. Ubuse na Rusatsi ni uw'agaciro? Nanjye nibyo ndi kwibaza. Ubwo si mbwa ko yavumwe byayibujije kuba itungo ryo mu rugo, cyangwa uyobe ko igikombe cyamenetse bakiyoza ibishyimbo? Ubwo se wasobanura ko uri umwana bingana iki? Uyobe ko inkweto yashaje ariyo bakinisha umupira? Ubwo se Rusatsi mumugereranyije n'ikinyusi? Ukuze yumvisha ukuri. Mushobora gutanga umutuzo n'umutekano. Watanga amahoro n'umutekano gute bari kukugerana n'iyi mbonde ya runaka wicaye hano? Mu gutangira inama, mureke tubanze dufate umwanya. Ufite ikibazo kiremereye aba aricyo duheraho. Ni igihe rwose, muyobozi. Ni ikihe ubwo? Ngewe banyita igisambo kandi sindi icyo. Noneho uri minisitiri? Ngewe nari nzi ko ari pasiteri. Ubwo se uwo ninde wakwise igisambo ngo tumubaze aho yabikuye? Sirancikore se ngo ni sanda ifite amatwi mabi nk'ay'isatura. Igisambo cyiza, cyangwa iyo bakwita imbobo cyangwa ingegera, kuko ibisambo biba byiyubashye. Reba nka so, wenda igisambo ni nka kiriya, kuko mwaraturembeje pe. Mudugu, rwose nibyo pe, mudufashije Rusatsi mwamushyingura ari muzima, kuko imbaraga afite mu kwiba nawe ubwawe yagutwara pe, yakwiba. Sha Rusatsi, nimba wanyiba ubwo waba uri igisambo karundura pe. Ubwo se uri sérieux ko atakwiba? Ubwo nawe urazutse. Noneho umeruka narapfuye. Udapfa se, ejo bundi ntabwo twahuye inzara yenda kuguta mu kagozi, wanyarutwe we? Uzabyemera umunsi wahuye na Rusatsi akagukozaho ikarita. Mureke sha, umunsi uzaba umwe. Iyo karita se yewe, keretse nimba yankozaho iyo turufu yiwe ngo nitama, ariko sinzi impamvu n'imwe yatuma iyi nyakabwana inyiba. Se ubwo uri sérieux ku byo uvuga? Sindi sérieux, ndi mudugudu. Ubundi se usibye kwibaraguza, urabona ndi sérieux cyangwa ndi mudugudu? Njye ndimo kumva atarimo kuvuga, ahubwo arimo kwibaraguza. Bireke mudugu, nawe uramutse umenya ibyo akora ntiwaba uri kuvuga ibyo. Usibye gutubya no gutubura, iyi maringaringa ifite ibiro nk'iby'ibaba yakora iki? Harya uzi ubwenge? Nagira ubwenge se? Banoreye kuyobora uyu mudugudu, mu mutwe wanjye harimo igikoma. Ku buryo wabasha kumenya ibyakubayeho? Ibiki se byambayeho? Iyo rero niyo karita yavuzwe haruguru. Yego ko mana yanjye, usa n'abaje mu nama cyangwa aje muri business? Business y'icyo ugura? Ariko ntimukigire inyoni nyinshi, ubwo se aka kanya uriyibagiwe? Ase shaka ubinyuza mu makode, waraje ku ntego. Aha kanywereke, kuko wowe mvuze ibyawe n'abera ntibataha. Si uko umugabo ahinduka umugore. Wavuze ubwo busa bwawe, ubundi ukaziba aho ngaho. Ngaho nimba atari ibanga, simbuka. Byo gusa biroroshye. Singaho ngo Rusatsi ngo ndi igisambo, ubu si we tumwite nde? Cyakora mu byubahiro byawe ndakwitira Pablo Escobar. Asa ubundi waba usitwe ugacuruza inshyushyu? Sha nakubeshya, ufite amayeri nk'ay'imbeba yo mu bubiko. Ubu se uragira ngo nawe avuge yuko ufite intoki zikarishye kurusha urufunguzo? Reka nkureke wowe utekereza buhoro nka interineti yo ku musozi. Ariko sha, ushobora kuduha amahoro ugatuza tukikorera inama, cyangwa ngusohora? Uransora se wanyinjije? Ase ubu nk'izi mangazamunwa ziri mu bicyanga, mushobora gutuza nkakoresha inama cyangwa nicare muyikoreshe? Urabona igihe nahereye mbiyama we, ubutaha noneho ndarimbura nyabingi. Uzi ko nta wundi muntu wasaze aha ngaha usibye mwebwe? Ngo ni inyozara. Ngo ni intyoza mu bidafite umumaro. Ariko harya ngo ikibazo ni iki? Yaba ubujura, yaba urumogi, ruraturembeje pe. Bugufi se bwo bwakoroye? Ngo wabwire ibibazo byawe mudugudu, arebe nimba yakugabanyiriza ku burebure buke afite. Sasa we ntunyubahuke. Uwo nazubahuka ni mama wambyaye, nkaho ubundi abandi bageze kuri iyi duniya narayikandagijeho utunono sha. Icyo nkundira imbwa mutabaza nta n'ubateye, wakabimenye se ko ari utunono? Harya ninde mucuruzi warwo, ninde mujura? Bakuri imbere n'ibivuge bitarakara, cyangwa ubajyane muri RIB. Ese RIB ushyira mu kanwa wayikuyemo ko atari ururimi? Ase mudugu, njye mfite ikibazo. Icyo mu mutwe ariko. Si nguyu yabaye icyaka kanya. Ese ni inama twajemo cyane debate? Singadiyo ndi indorerezi. Igitekerezo mfite, twafata Rusatsi tukamubika kugira ngo atazasubira. Iryo rizebe se ryo rikwiciye inyuma ryo ndarisiga? Cyane rwose, kandi ndi umwere. Noneho turiya n'udupfunyika tw'amakaroni nagufatanye. Bibaye byiza mwadukiza imbaraga zitaratumarira mu nzu. Ubu isi igisigaye ni ikira, sinshaka ko u Rwanda muruhindura Mexique.